abaturage bo mu karere ka Rubavu umurenge wa Gisenyi barasaba ko hakazwa ingamba z'ubujura bukomeje kwibasira uyu mugi. Ibi babivuze nyuma yuko hagana saa saba z'ijoro polisi irashe uwitwa Ishimwe Prince w'imyaka 18 ukekwaho kuzuzubya abaturage abatangira akabambura. Ababonye ibi biba bavuga ko polisi yamwirutseho agenda asimbuka ibipangu bamusaba ko hagarara aranga bahitamo kumurasa. Ni ukuvuga ngo yaje ahera ku gipangu cyo ruguru kibanziriza ahangaha. Mbo uko byatangiye byo simbizi ariko njye aho nabiboneye yasimbukaga igipangu arenga ikindi yurira hejuru ku mabati mu by'ukuri ntagara umuntu usanzwe uraho wapfa kubikora wari wese. Noneho inzego z'imitekano zo zamuhagarika gati wahagarara tukumvikana cyangwa se bikagenda ute we ntabishaka ubwo akaba hazafaka akabatuka mu by'ukuri. Ewa na ubwo na bari abayobozi bacu baranitonda pe ari nkundi bamurasiye kunzu hejuru ku mabati ahubuka hejuru arabona aragwagwa mu gipangu hasi mu byukuri cyo gipangu cyari nk'icya gatanu yuri ukurikije aho byahereye ariko ntago byaba byatangiriye kuko byahereye kuri cyagaragara cyo byahereye kure ntago ara abantu ahubwo birahari byinshi bibaye byiza baturasira kabisa amahoro akaboneka kuko urabona hanjye nkurera ariko sinshobora kubasha gutaha saa tanu n'amafaranga yanjye kuko nta mutekano mba nizeye isaha ku saha banika. Ubwo rero urumva bakwiye ahubwo bashyire bafata ingamba zikomeye cyane iyo mu myaka 18-19 gutyo ariko nyine urumva nyine umuntu utekereza kurira amabati agenda ataragurika ngo ntagari ubwa mbere yari yibye n'ubusanzwe buriya yari umujura kuko n'ubundi na kiriya gipangu kindi dukurikiranyeho niho mba njyewe batwibye amagazi batwiba amasafuriya batwiba ibintu byose duhera zero turi kugura umuntu bita Papa Buriya baramwibye baramuzengereje yarongeye ajya muri ane shop aha burindi bushyashya oya umujura hari ubushobozi bwo kumurasa wamurasa nta kosa ryaba ririmo bigahera n'abandi bigaha n'abandi somo kuko abandi basambo bagenzi babo bumva ko bishe umugenzi wabo bazajya batinya kongera kugaruka kongera kwibaho ngaho wenda hari n'irivene bazanaricikaho twaba dusigaye dufite umutekano baricikaho kabisa. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburengerazuba CIP Mucyo Rukundo avuga ko ubwo polisi yari mu kazi yumvisha abantu bataka bari kubambura aribwo birukankanye ibi bisambo ubyurira inzu kimwe kiraraswa ikindi ngo cyari gifite icyuma asaba abaturage gutangira amakuru ku gihe yongera gusaba ko abaturage birinda kujya batwara iby'abandi bagakora. Yarashwe nibyo patrol yari irimo ipatrolinga bisanzwe hanyuma bumva umuntu arataka byari bisambo bibiri bya munigaga baratabara barirukanka ari n'uwanizwe yiruka sere n'ibisambo biriruka ariko kimwe cyo cyuriye inzu igikurikiraho gukorwa ni uko umurambo wajyanywe mu bitaro bya Gisenyi kugira ngo usuzumwe ikindi ubwo turaza kureba uko tuhakorera inama urumva ni ibintu byabaye nijoro kugira ngo duhumurize n'abaturage tubahe n'ubutumwa ubutumwa ni uko buri muntu yajya mu kazi agakora akareka gukora ubusambo ni ugutwara ibintu by'abandi bitari ibyawe umuntu akwiye kuvana amaboko mu mufuka agakora akazi akareka kuzajya arya iby'abandi atakoreye. Ibi byabereye mu murenge wa Gisenyi akagari ka Kivumu umudugudu w'Igisubizo mu karere ka Rubavu. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda. Iyi nkongi y'umuriro yibasiye inyubako ya Ndagije Imana Fred yari iherereye mu mudugudu wa Ruhiye mu kagari ka Nyakabungo ho mu murenge wa Jari ngo abaturage batangiye kuyibona mu masaha 5 z'ijoro bishyira saa sita aho bakeka ko ngo yaba yatwitswe n'umuriro w'amashanyarazi dore ko iyi nzu yakorerwagamo igice kimwe ikindi gice kikirimo kubakwa ariko yose ikaba yahiye igakongoka igahinduka umuyonga. Umucuruzi wakoreraga muri iyi nzu ubucuruzi bujyanye no gucuruza botiki iciriritse ndetse na resitora uvuga ko yasigaye amara masa umva uko yabidutangarije. Nitwa Gumisenge Angelique. Mbere habanje gushaka kubura umuriro ukajya ubona amatara harimo arahomba gusa noneho aho uburiye umaze kubura nyine tuba mu kizima
bukeye noneho dukomeza guhamagara kugira ngo batwoherereze umuriro ubwo rero iri joro nibwo bohereje umuriro nibwo nyine twagiye kumva mu masaha 8 baraduhamagaye ngo nidutabare ngo ho nakoreraga ngo hahiye tuje dusanga harimo haragurumana n'ubucuruzi bwa butike igishoro nari natangije byari 320 hari hateretsemo n'imashini nari naguze 120 ubwo ni igishoro mbega nari natangijemo nuko cyari gihagaze ndetse nari naraye ndanguye nari naranguye amavuta amajerekani nashyizemo ubwo nyine byose byapokereyemo byahiriyemo ngereranyije byaba bigera nko mu 400 ndetse bishobora no kuba birenga bamwe mu baturage bavuga ko ikibazo cy'inkongi y'umuriro ikunze kwibasira abaturage muri aka gace atari bwo bwa mbere ibaye ngarika hanini biterwa na transifo ifite ikibazo icyo tubona cyo nuko inkongi yatewe n'umuriro mwinshi umuriro waje ari mwinshi uko bakawurekuye bakimara kudukorera ko byamaze iminsi byarapfuye waje uri mwinshi uhita ushumika ibintu byose ku buryo niyo tudahita dutabaza ngo badukupire umuriro kuri rege haba hahinzu zitari iyingiyi gusa zose ziba zahiye cyifuzo nk'abaturage rero b'umudugudu wa Ruhi dusaba twebwe turifuza yuko itransifo baduhaye yahangaha mu mudugudu wa Ruhihi iduha umuriro itugaburira rwose badufashe bayihindure baduhe taransifo nk'izo bahaye abandi kuko akantu karakoma gatoya ibintu byacu bigashya amakashi pa yose yarahiye ubu abaturage bamwe na bamwe ntabwo bacana umuriro duhora duhamagara kuri rage baduha za kode za buri munsi ngo nidushyire muri cash power ngo nibwo ngo biri bukunde baduha transifo ifite umuriro mucyaya kwebwe ni baduha transifo zifatika nk'izo bahaye abandi iyi transifo yacu ntago twashyiraho intuza icyuma gisya ntago bikunda ntago washyiraho imashini eshanu zogosha ngo bikunde ntago abantu batatu bashobora gucana ipasi ngo batere ipasi ngo bikunde ni baduha transifo nzima natwe dutunge transifo nzima twumve ko natwe turi mu kizere cy'umuriro koko twafashe ntago ari ubwa mbere iyo transifo niyo iteza ibibazo muri uyu mudugudu wa Ruhiye nicyo kibazo rwose ikibazo kimaze igihe wenda ubundi ikiza n'ubundi twaracanaga umuriro ukajya uza ugenda uzimazima ariko tukabivuga ntibabyakire neza ariko ikibazo gituruka kuri taransifu Mukansanga Serafina umufasha wa Ndagijimana kuri mikoro za BTN TV avuga ko iyi nkongi yatewe koko n'umuriro w'amashanyarazi agasaba ko bakagombye kugira icyo bahabwa ngo kuko iyi nkongi bateye igihombo kitari munsi ya miliyoni zisaga 2 z'amafaranga y'u Rwanda nageze aho ngaho nyine nsanga barimo kudufasha kuzimya haje n'imodoka y'abapolisi badufasha kuzimya nuko amazi ashize baragenda dusigara twirwariho turimo kuzimya inkongi yangije ibintu byinshi byari birimo harimo butike harimo imashini idoda imyenda harimo imashini adoda imifuka hangirikiyemo ibintu byinshi ngereranyije byahangiritse ibintu bifite agaciro nka miliyoni 2 twakora iperereza ubu tukaba twakwishyura kubera yuko niba tuvuga ngo ejo nibwo bari batangiye gukora ibintu by'imiriro maze iminsi idahari urumva ko byaba byaturutsemo aho ngaho Bucyana Alex umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jari nawe ntajya kureba ibivugwa n'abaturage naho ku kijyanye n'igihombo ku bucuruzi bwakorerwaga aha byavuga ko nta bicuruzwa byari birimo nubwo ngo bakibigenzura nta kintu cyari kirimo n'ibitoki byari birimo gusa yacuruzaga nayo bigera nko muri 4 gusa inkomoko y'uwo muriro yatewe n'umuriro mwinshi bari bamaze iminsi badafite ubundi rero rege irawukora bitewe rero n'umuyaga mwinshi ngira ngo waruhari nyiriro ushobora kuba rero watumye turaya gusuzuma neza turebe ibyo ari byo ariko ushobora kuba byatewe n'umuyaga mwinshi imvura yarayiguye ibyo bya transfer turabisuzuma hamagara ubuyobozi bwa rege dusuzume turebe icyo yakorwa ubwo twakubukaga muri aka gace hari hagikomeje gukusanywa ibyaba byatikiriye muri iyi nkongi kuko umubare w'ibyangiritse ndetse n'agaciro kabyo utari wakamenyekana abaturage baboneyeho gusaba ko rege yakagombye kubaho impozamarira nubwo nta bwishingizi bw'inkongi y'umuriro bari bafite BTN TV mu murenge wa Jariho mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.
Amezi atatu arashize gutabaza kukiri kose nyuma y'inkuru twabajejeho BTN TV y'umugabo witwa Majyambere Corneille utuye mu karere ka Rutsiro mu murenge wa Murunda watabaza nyuma yo kamburwa na kampani yari yarahaye ibikoresho yakoraga isuku ku bitaro bya Murunda ya Mugambi Business Group ndetse na Gatete Family nk'uko asobanura uko byagenze kugira gashobore kuba yakamburwa. Ikibazo mfite ni kampani Mugambi Business and Family Gatete yakoraga isuku mu bitaro bya Murunda, nza kubakopa ibikoresho by'isuku barangije baranyambura. Banyambuye nandikiye ibitaro mbasaba ko banyishyuriza iyo kampani, ibitaro bimbwira ko nta bushobozi bufite bwo kwishyuza iyo kampani ko nzajya kubarega mu nkiko. Naje kwitabaza inkiko ndega mu rukiko rw'ibanze, iyo kampani ndayitsinda ariko ntanga n'ikirego cyihutirwa cyo gufatira amafaranga y'iyo kampani kugira ngo itazagenda amafaranga yajyanye. Ikirego cyihutirwa ntanga mu rukiko rw'ibanze rw'umurenge wa Gihango, ubwo tugobakeshamo umuyobozi w'ibitaro bya Murunda. Umuyobozi w'ibitaro bya Murunda aza mu rukiko avuga ko iyo kampani ko ikoramo isuku, avuga ko abafite amafaranga agera muri miliyoni enye, avuga ko urukiko nirutegeka gufatira amafaranga ko azayafatira akazavamo ubwishyu bwanjye. Urukiko rurabisuzuma rwemeza ko ikirego cyanjye gifite ishingiro, rutegeka ibitaro bya Murunda gufatira amafaranga y'iyo kampani kugira ngo azavemo ubwishyu nzabasha kwishyurwa igihe urubanza ruzarubaye itegeko. Naje kuburana mu rukiko ndabatsinda, mbatsinze barajurira, bajurira mu rukiko rwisumbuye rwa Karongi ntibitaba, ikirego kirasibwa, ubwo urubanza rubitegeko rw'ibanza barwo rubitegeko, ubwo ngubwo ntegereza birarangira, nteza kashe mpuruza. Maze guteza kashe mpuruza, shaka umuhesha w'inkiko yandikira ibitaro abasaba kubamenyesha umutungo w'uwo muntu bafite uko ungana kugira ngo mbashe kubona ubwishyu. Ibitaro bya Murunda bihita bisubiza bivuga ko iyo kampani ko nta mutungo wabo bafite. None nkibaza ukuntu umuyobozi w'ibitaro yivugiye mu rukiko avuga ko abo bantu bafitiye amafaranga akabahindukiye nyuma akavuga ko ntayo, nk'ibyo ngibyo ari akarengane gakomeye. Aya yakomeza agaragaza ko uku kwamburwa kwe kugiye kuzwi n'inzego zigiye zitandukanye, akaba ariyo yera agasaba ko kugombye kuba yakishyurwa mu maguru mashya ngo dore ko n'imitungo yo kuri ibi bigiye kuba yatezwa cyamunara. Ikibazo nagishyikirije akarere, umuyobozi w'akarere asanga gifite ishingiro, agira inama umuyobozi w'ibitaro ko banyishyura amafaranga yanjye. Bishyikiriza abadepite ko bazengurukaga mu turere, nabo barabisuzuma basanga bifite ishingiro, baramubwira bati ishyura uriya muturage amafaranga we yemereye mu rukiko, ntabwo wahakana ko ntayari. Yewe nandikiye n'intara, intara nayo ivuga ko ibyo bintu bifite ishingiro ko nkwiye kwishyurwa amafaranga yanjye, ariko ukabona hari ikindi kintu kibyihishe inyuma, kuko ubona mbese hari ibintu byihishe inyuma. Umuyobozi ukwiye kuba yubahiriza amategeko, kuba ari uhindukira akica amategeko akayatesha agaciro, birani ukwangisha abantu inkiko kandi ari wagombye kuba intangarugero. Niringiyimana Eugene. Niringiyimana Eugene iyo ndebye nkeka ko ashobora kuba yarumvikanye na bariya abantu ba kampani, bashobora kuba barumvikanye amafaranga akayabaha. Njye nicyo nkeka, kuko ntabwo nibaza impamvu yanga gutanga amafaranga yabo kandi urukiko rwarabitegetse. Njye nkeka ko ashobora kuba baramunegoze kubera inyungu ze amafaranga akayabaha, akaba ariyo mpamvu kugeza ubu ahakana avuga ko nta mafaranga yabo bantu afite, kandi mu rukiko yari yemereye ko abafitiye amafaranga arenga miliyoni. Ubwo twateguraga inkuru ku murongo wa telefoni twari twavuganye n'umuyobozi w'ibitaro bya Murunda ku bijyanye n'uko kwishyurwa kwa Corneille, dore ko ibi bitaro bya Murunda aribyo byari byagobokeshejwe mu rukiko, yadusubije ko nawe atemera ibyavuye mu rukiko. Kuri ubu tukaba twavuganye n'umuyobozi w'aka karere ka Rutsiro Murekatete Trifose, adusubiza mu magambo yagira ati: "Murakoze cyane, icyo kibazo twakinjiyemo duhamagara Corneille ndetse n'ubuyobozi bw'ibitaro bya Murunda, ni ukuvuga ngo baragobokeshejwe mu rukiko, bagaragaza ko ni rwiyemezamirimo hari amafaranga baba bakimufitiye, ko nibajya kumuhemba bazareba umwenda wabereyemo uriya Corneille. Ariko uko ibitaro bya Murunda bisobanura ni uko baje kuri decompte finali barakaza gusanga nta mafaranga bakiberemo rwiyemezamirimo bashingiye ko umuvugano bari bafitanye, aribyo basanze atarubahirije, noneho baza gusanga nta mafaranga bagomba kumusubiza, bityo bakavuga ko rero mu by'ukuri nta yandi mafaranga bakwishyura Corneille kubera ko basanze uriya rwiyemezamirimo
kandi mafaranga bamufitiye kubera ko barivye mu byo bafitanye mu masezerano. Numva rero twahuje ibitaro bya Murunda na Koroneye turabahuza bombi turaganira. Ibitaro bya Murunda bigerageza gusobanura impamvu ko nta yandi mafaranga bamufitiye kubyayo baheraho bahereza Koroneye. Ubwo na Koroneye turabusobanurira rekeza ko icyo twagomba kuba nk'akarere twari twagikoze impande zombi tuzigera inama. Bo twebwe nk'ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro icyo inama twagira Koroneye ni ukuvuga ngo uri yariga rwiyemezamirimo kuko ni we umufitiye umwenda, noneho twebwe tukamufasha muri icyo kibazo cya rwiyemezamirimo cyangwa se akaba yamurega no mu rukiko kuko nabyo biremewe. Numva ari gutyo twamufasha gukurikirana icyo kibazo. Ukurikije ibivugwa n'umuyobozi w'akarere ka Rutsiro, nta cyizere wagira yuko uyu majyambere Koroneye ashobora kuzishyurwa amafaranga agera muri miliyoni enye akomeje kwishyuza iyi kampani. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Rutsiro mu burengerazuba bw'u Rwanda.